Uratinya ukaza kunsuhuza? So nakwita umuntu w'umusore, nakwita imbwa, nakwita ikigoryi, nakwita ikiburaburyo, nakwita iki? Reka nkubwire, byibuze nega ati darimo. Ndabizi ko umfata nk'umuntu wahemutse. Ntabyo uzi, kuko iyo waba wari ubizi ntabwo wari kuri gukandagira aha ngaha. Uri kubyumva neza? Ariko njye narahemukiwe cyane ahubwo bikomeye. Ibyo birakureba. Icyo nsaba ni uko igihe gito tukaganira, nkagutekereza ibyambayeho. Nahuye n'akagambane udashobora gutekereza, naragambaniwe bikomeye birenze. Ariko ubuntu ureshya gutyo ukubwira ko ibyo wavuga byose umuntu yabyemera? Ntabwo wabyemera none aha ngaha. Hakaba ntabwo natinyuka kuza kubeshya umuntu mukuru. Hari ibyo ntatinyuka rwose, hari n'ibyo nakora kandi n'ibyo nakora. Icyo ngusaba ni igihe gitoya ukane ku gutwi tukaganira nkakumvisha ibyambayeho. Akanya gato konyine niyo kabiri ku kanya ka nyuma byibuze nsigaranye mu mutima wawe, unega amatwi nta kanya gifitemo, ariko mu mwanya basi ngutekereze ntawo. Ahubwo ufite iminota ingahe hano? Ko ndabona uri kuntera ikirungurira, wagira ngo nari ibijumba bidatetse neza, ikirungurira kiri kuzamuka kubera wowe. Ntabwo ari ngombwa ko bigera kuri urwo rwego. Urumva rye umuntu wakicira ibirori, uzi ko ari nanjye umuntu abishakaga cyane, nabishyizemo n'imbaraga. Urumva nanjye umuntu wabyica? Ushatse kuba ko ari njye wabyishe? Simvuze ko ari wowe, ikosa si iryawe. Winyegeze izo ntoki zawe ko ziranduye. Makanya gato tuganire. Ntako nguhaye. Sinzi ushaka kumbwira ibintu utashaka kumbwira hano ukambwira ngo tugende n'ibiki. Impamvu ushaka ko tuvana ni iyi? Sinshaka ko ushaka kudusanga hano hanze bitewe n'akagambane nahuye nako. Kuko yabona ko ndi kuganira n'ingurube.